Umutima nk'uw'inyamaswa, si umuntu. Wagetenganyiwe, warukiwe, warukiwe. Mama wawe ni umusazi, atoragura amashashi za Bugesera. Wewe- Nagiriwe amahirwe yo gukora kuri Mujori Mutesi. Mbega umubiri mwiza, mbega Mutesi Jori! Umukora, namukoze ku biganza. Ashaka hari ukuntu wiyenza ku muntu, hari ukuntu ujya wiyenza ku muntu ushaka ukamwereka ko utabishakaga ariko wabishakaga. Nta bwenge ugira. Nakoze ku mubiri yawe se nari kwagera kari ku ikanzu, nakoze ku ntoki. Wajya Numva ugira uburyo akabanga numva uburyo kino kiza Mutesi zinyerera. Mbega Imana ikunda abagabo! Tuba dukoza amahano, tuba twayikuye hehe? Wibaze yuko Sherrie Silver yinjiye ntihagire n'umuntu ubimenya, akajya kuri red carpet. Yanyuze kuri red carpet, yego, aribwo turi gukoresha interview Mutesi Jolly, ntihagire n'umwe uva kuri Mutesi Jolly bati: "Muguma hamwe muretse muramenye." Wakora iryo kosa? Noruberi ni urugero rwiza rw'umuherwe wiyorosha. We aravuga ati: Mwiza. "Reka ngutwaze ikanzu." Madamu Noruberi yari mu babyeyi, yari mu bamama, yari mu bakobwa. Imana imbabarire kuvuga neza, kuvuga mabuja ngo ni umukobwa, ariko aracyari mutoya. Kikasi yari yambaye kositimu nziza y'indodeshanyo, aravuga ati: "Bwiza we, badushinza ko turyamana, badushinza ko tubana nk'umugore n'umugabo, reka tubiconfirme, tubereke ko." Naomi na mukuru we baba barinjiye, amafoto n'iki n'iki, ariko twabonye Mutesi Jolly n'ubundi amaso bayakomeje bayahanga Mutesi Jolly. Butera Knowless arinjiye mu ikanzu nziza cyane, aherekejwe na wa mukobwa wo mu Nzora. Ndetse na Mamba, producer Mamba. Ikiyoze. Buriya abana ba Sherrie Silver bose barahembwa, bariya bana bahabwa amafaranga baza ngo.